Yabasuhuje Kayumba ikaze kuri Yangofoye. Abafana bacu mumeze mute? Mwese abakoze subscribe, like, comment, ariko mujye muduha comment niba urebye iyi video, duhe comment twumve icyo ubitekerezaho kabisa. Waduhaye agacomment ko bitaruhije, dutera imbaraga natwe tugume dutera imbere. Uyu munsi kuri Hand of God tugiye kurebera hamwe ukuri 15 kubabaza abantu benshi kabisa. Mu by'ukuri rero uku kuri abantu benshi ntabwo bashaka kukumva, ariko akenshi bakumenya batinze mu buzima. Reka tukurebere hamwe. Njye Rusine ugiye kukugezaho kino kiganiro. Iyi ni Hand of God, mukomeze mukore subscribe kabisa. Bon, okay, twagiye. Reka noneho tubyoroshye, turebere hamwe uko kuri, twikomereze kabisa. Ukuri 15 kubabaza abantu benshi bakunze no kumenya batinze. Reka tukurebere hamwe kabisa. Ukuri kwa mbere: nta muntu uzagushyira imbere kurusha uko wabyishyiraho. Kwiyitaho si ubwirasi, ni ngombwa, nibyo kabisa. Yego nawe ikabya, ariko yiteho si ubwirasi, ni ngombwa rwose. Ukuri kwa kabiri: abantu benshi bakwitaho gusa igihe bagukeneye. Menya gutandukanya abakugira neza n'abagukoresha. N'umuntu akuguriye agacupa cyangwa se agukoreye ikindi kintu wikora, niba ukoze comment uba ugize neza rwose. Mukomeze muduhe ibitekerezo rwose, hari mukande subscribe mudushyigikire. Ukuri kwa gatatu: gukora cyane gusa ntibihagije, ugomba no gukorera mu cyerekezo kizima ufite intego. Muri make, nubwo n'agasomyi ariko urumva ko mba mfite ibitekerezo. Ukuri kwa kane: amafaranga akemura ibibazo byinshi kurusha uko abantu babivuga. Uko kuri ugomba kukumenya. Nubwo amafaranga akenshi na kenshi akoresha abantu amakosa, ariko akemura n'ibibazo n'impamo y'Imana. Mukomeze muyakorere. Ukuri kwa gatanu: igihe nicyo kintu cy'agaciro kurusha byose. Ugomba kubimenya ibi ngibi, cyane ko umuhanga yavuze ngo "Time is money". Nawe ugomba kubimenya, nicyo kintu cy'agaciro, kuko ibyo tugeraho byose tubikorera mu gihe. Ukuri kwa gatandatu: ntibishoboka gushimisha abantu bose. Nibyo, ntawe ushimisha bose rwose, ntawe ubura abamuvugana cyangwa se abandi bantu nyine batishimira ibyo akora, nk'uko Rusine barimo kwikorera impamo y'Imana, ukumva umuntu amuvuze nabi rwose, akamuma comment, subscribe na za like, mukomeze mu video rwose. Inama ya karindwi: inshuti nyakuri ni nke cyane. Nibyo, inshuti nyakuri ni nke cyane, ntabwo ari nyinshi muri iyi si kabisa. Inshuti nyakuri ni nke cyane, wazibona gake cyane. Abahurira agacupa ni n'ubwo agacupa atari ko k'ingenzi, ariko nabo baba ari bake. Ni ukuri kw'Imana kandi avugisha ukuri. Inama ya munani iragira iti: nta muntu ugomba kugukiza, ni wowe ubwawe uzikiza. Kwikiza mu biganza byawe, biri mu biganza byawe rwose. Ugomba kwigira ukikorera rwose, n'impamo yamo. Kijya nka Rusine, urabibona, mbona ku kajobo ngatamuka avuga reka nze mbatema akagana. Inama ya cyenda: amakosa ni ngombwa mu kwiga. Kugira ngo umenye ko uri kwiga koko, ni uko ukora amakosa ukanayakosora rwose. Nibyo rwose, biba bikenewe. Iyo ukoze ikosa urarikosora, ntabwo wakwiga udakora amakosa. Inama ya 11: ubuzima ntibugendera ku butabera buri gihe. Rimwe na rimwe ugomba kwiyubakira amahirwe yawe. Nibyo, rimwe na rimwe wiyubakira amahirwe, cyane ko koko butagendera ku butabera buri gihe. Gerageza wubake amahirwe yawe. Inama ya 12: iyo utubaha igihe cyawe, nta wundi uzakikubahira. Nibyo, ubaha igihe cyawe kuko nta wundi muntu uzacyubaha. Gerageza ube igihe cyawe ugikoreshe neza, nibyo bizagenda neza. Inama ya 13: ibintu byoroshye byo gutinda uyu munsi bishobora kuguhomba ejo. Witinda ku bintu ubonye byose, gerageza witwararike, utinde ku by'ingenzi. Inama ya 14 ubwo iranabanziriza iya nyuma, kuko twabateguriye 15. Kuguma mu byo umenyereye bishobora kukubuza kugera ku nzozi zawe. Nibyo, komeza ushakishirize hirya no hino, ntugahore mu byo ngo umenyereye gusa. Iki nagitangiye kuva kera, ibintu nk'ibyo ngibyo. Gerageza kabisa, ugenda ujya hirya no hino ushakisha, cyane ko akanyoni katagurutse katamenya iyo bweze. Inama ya nyuma twabateguriye ubwo ni iya 15. Njye nka Rusine nabateguriye no kuri hano vuga impamo y'Imana ariyo ya 15. Amahoro yo mu mutima aruta gutsinda impaka. Rimwe na rimwe kurekura si kurekura ni ugutsinda. Nibyo koko, amahoro yo mu mutima aruta gutsinda impaka. Gerageza wihe amahoro kandi wige kurekura, ushakishirize hirya no hino. Izo ni inama 15 twabateguriye no kuri hano vuga, twari twazibateguriye murazumvishe kandi nizeye ko muri buzubahirize. Ariko si iyi mibi yo ikidari duke. Ukomeze ukore subscribe, like, comment, uduhe comment utubwire ese iki kiganiro mukibona mute, ese kiba ari cyiza, kiraryoshye cyangwa muduhe comment, subscribe, ukomeze muduteze imbere. Murakoze.